ndagusuhuje kandi nkwifurije kugira ibihe byiza ubana natwe umunsi ku munsi mutubona ku Isibo TV. Ubu ngubu turi free to air, ushobora kutubona henshi aho uri bitagusabye kwishyura. Ubwo rero niko ninje mbasuhuza mwese nawe dukurikira kuri YouTube The Choice Live, turahari rwose nta kibazo. Hano mfite umuryango mwiza ukijijwe nanone kandi ufite ibigwi wa Alexis Dusabe. Muraho neza? Yego muraho Irene. Kuri iyi minsi Ni meza, turabakiriye, turabishimiye. ubwo tayari mwadusuhuje. Ngira ngo wenda abadukurikira mvuzije izina Alexis Dusabe bararizi, ariko bamaze igihe kinini batabona amavideo yawe, batumva imiziki yawe, niko nkeka. Bivuze ko usa n'uwahinduye ubuzima mo gakeya. Bon, ntabwo nahinduye, ahari ndabanza muvuge ni madame yitwa Karine Ingabire. Tumaze imyaka 13 twubatse urugo, na ubu rero turi gukora aho mudusanze ni ku kazi, aho dukorera turakorana, tuba turi kumwe. Nkuko warumbajije rero ntabwo nahinduye ubuzima cyane, ndacyari wa wundi, nakijijwe nkuko wabivuze, turakijijwe twembi, dukorera Imana ariko tukanakora n'ibi ngibi mudusanzemo nyine nk'ubuzima busanzwe. Yego, Ibyo tubasanzemo ndi muri shop yitwa ngo Kadi Shop. Kadi bivuga iki? Ni amazina yacu akubiye muri Kadi. Karine Alexis Dusabe Ingabire. None bikitwa Kadi. Yego. Ako gasomo nimugafasha. Iryo ni isomo ryiza tujye kubiganiraho, ariko mbere yuko tubigeramo muri business nagira ngo nanone ntago twakirengagiza imizingo wakoze hambere ahangaha. Music uyinjiramo urakundwa cyane, ntabica ku ruhande, usa n'uteye intambwe ibyegera hirya. Mbere na mbere nukubera iki? mbere na mbere navuga yuko umuziki nkora cyangwa se indirimbo ndirimba ndiririmbira kubw'intego cyangwa se impamvu imwe, nuko amamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, kugira ngo abantu bamwizere, bihane, bamwitegure kuko ubwami bwe buraza. Ibyo rero bituma ibyo nkora byose mbikora nyine muri kubw'iyo mpamvu mvuze. Ibitaramo twagiye tubikora, indirimbo nk'uko bimbwiye zirahari, album zigera kuri 2 cyangwa 3. Uretse ko wenda kubera uburyo nsa nk'uwahinduye nakoreragamo mbere nibwo bwahindutse. Mbere nahamagaraga abantu bakaza muri Serena cyangwa se Centre Culturel ikiriho, n'ahandi abantu bahurira bagatanga amafaranga bakinjira tukabataramira, ariko ubu byarahindutse. Ubu numva nataramira abantu nta kiguzi na kimwe kibayeho. Ubwo rero ntabwo naretse ibyo nakoraga, ahubwo nahinduye uburyo gusa negereye abantu kandi ndaborohereza kurushaho. Sinzi ko wenda bidusobanurira hari n'ababyumva wenda nkanjye. Ngaruke cyane ko album wakoze bwa mbere ni yitwa Umuyoboro. Yitwa Mfite Ibyiringiro. Nayo nyine Umuyoboro ungezaho amakuru, Ngwino n'izindi, Kukiturira, Zaburi 23 n'izindi. Yari indirimbo zingahe? Yari indirimbo 9 ngira ngo. Nayikoze muri 2005, urumva cimisi. Ndumva ari indirimbo 9 cyangwa 8 gutyo. Mwari mwakabanye? Oya, twari tutarabana, ari nkiri umusore. 2004 kuko twabanye muri 2007. Nyuma y'iri album. Turabiganiraho mu kanya gato. Like impamvu mbikubajije, iriya album usa no wayisoreye cyarimwe, nimba nibuka neza, inakundwa indirimbo zose zari ziriho, ibintu bisa naho na n'ubu ngubu n'abahanzi batagera kuri 4 muri gospel bakoze icyo kintu. Izirambaraga wari ufite wazikuraga yewe mugabo? Bon, ntabwo ndi bujye guhishura cyane aho nazikuraga, ariko mu magambo make ya buriya ijambo ry'Imana iyo uriririmba riryohera imitima y'abantu, nanjye rirandyohera. Ubwo rero n'imbuto itabura, ni amagambo adasaza,
ni ibintu waririmba bigahoraho. Ku buryo ubu rwose numva bimbere byiza nanazindura no mu Giswahili kugira ngo nacyo numva namenya kukiririmba, kuko nzi ko bidasaza bihora ari byiza, kandi nahera kuri album ya mbere. Imbaraga rero aho nazikuraga no gusoma ijambo ry'Imana no gusenga no gushaka ukuntu binjyamo nyine ibyo bintu nkabibamo bikambamo. Aho rero bita bimera nk'umugezi utemba, nta nubwo ushyiramo imbaraga nyinshi, biraza rwose ukumva. Iyo rero bije muri ubwo buryo binyibukije ijambo Yesu yavuze ngo abantu nibamwizera, ngo uzamwizera ngo amazi y'ubugingo azatemba ava mu nda ye. Bura rero ni nk'amazi abatemba mvamo ajya mu bantu bakanywa bakumva birabaryoheye, bagahembuka. Yego, reka tubaze madamu, wamenye Alexis Dusabe mwakundanye ari umuhanzi cyangwa atari umuhanzi? Icyitwa ubuhanzi cyaje nyuma, hari ko twamenyanye mbere yaririmbaga muri Hoziyana, hanyuma tugendana urwo rugendo, icyitwa ubuhanzi gihita kiramamara cyane, ahita amenyekana nk'umuntu we ku giti cye atari muri korali, ariko twari twaramenyanye. Nimba nibeshye nigeze kubona nawe uri muri Hoziyana? Yego. Ubu ni umuryango w'abaririmbyi. Imyaka 13 mubana nk'umugabo n'umugore. Reka ngaruke mu gihe Alexis Dusabe yashiningaga cyane, abantu bose bamuvuga. Byageze naho indirimbo ze bazikira mu maclub ayasanzwe, mu maclub de nuit. Icyo gihe mutarana abana bavuga gatuye umuntu avuye no muri korali, ko ndeba abantu bari kumuvuga cyane, ntibyagutera ubwo? Mu bintu byatumye nemera ko dukora gahunda y'urukundo tugakomezanya, nuko nari namubonyemo urubuto rw'ubugingo, namubonagamo gukunda Imana. Ubwo rero ibintu by'Imana birarindwa nyine, numvaga Imana idashobora kunanirwa keretse umuntu we ananiwe. Niyo twahuraga nibyo twaganiraga, twavuga ati ibi bintu dukwiriye kujya mu mbaraga z'Imana cyane, kuko umuntu atabaye maso byamuhitana. Nawe uravuga uti kunzi wanjye ukomeze usenge cyane, ibi bintu ntibikubangamire. Ubundi iyo umuntu ashyizwe hejuru mu maso y'abantu, iyo atabaye maso abantu baramumanipira, asigara atari we ukikontorora. Ariko iyo abaye maso cyane, noneho nkatwe dukijijwe ukaba mu mbaraga z'Imana, ni wowe ubakontorora. Nicyo rero naho twahise dushorera imizi, nawe mbona niko bimeze, ndanabimushimira n'ubu biri mu bintu mukundira. Icyo gihe kirabaye, Alexis Dusabe ukoze indirimbo, ukajya ukora amavideo ndi bakama interview yawe, nari ntaraba umunyamakuru ariko narabyiga kamvuga nti Mana yanjye uyu mugabo Imana izamfashe mukoresha interview. Imyaka ndangirije kwiga wari utagikora interview, ubundi bya byagenze gute? Kuko imyaka navuga ngo nge numvaga album hitinga ndi muri kaminuza, nkavuga nti nindangiza nkakora itangazamakuru, mu bantu nshaka kuza interview Alexis Dusabe arimo. Singaho ritangiriye maro mwaka 1 2 3 nanakubaza ukambira uti ibintu nabaye mbikize ku ruhande. Bivuze ko hari ukuntu musique yawe wayihindiye complètement no kwimediatiza usa naho ubigabanije. Bon, ndabisubiza amagambo make kandi yumvikana. Ubutumwa bwiza n'indirimbo z'ubutumwa bwiza zishobora gushyigikirwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi n'itangazamakuru. Nkuko nshobora kuyiguha d'ailleurs ziremewe kuzifata, nta copyright ngira ngewe, kuko ari indirimbo z'ubutumwa bwiza nshobora kuzitanga uko ubishoboye kose, nta nubwo ari byo kugurisha kuri jye. Numva mbese ubishaka wese abibone mu buryo bworoshye. Itangazamakuru rero hari igihe rimwe na rimwe abanyamakuru bamwe na bamwe batagiye bakoresha ubutumwa bwiza neza mu itangazamakuru, bigatuma rimwe na rimwe
tugenda duseta ibirenge dusubira inyuma. Ni muri urwo rwego rero navuze nti ndabona biri ko bitameze neza. Ikindi navuga cya kabiri ni uko message watanze ikagerayo yahindutse, ni nacyo nari ngiye kuvuga mu cya kabiri nari ngiye kuvuga. Tuba turirimba ubwami bwa Yesu, tukaririmba umugabo bita Yesu Kristo waduhaye natwe iyo mission, agashyira amagambo ye mu mitima yacu. Ntugasanga abatangazamakuru barimo baravuga twebwe Alex uko yavutse, ibyo yariye, aho yanyuze, ibyo yambaye, kuva ntumvikana Yesu arumvikana Alex. Harimo ikibazo rero. Niba umuntu ashobora kumpa mission, ibaze nk'ubu nka perezida aguhaye kujya kuba ambassadeur mu gihugu runaka, ugomba kuvuga message wahawe n'umukuru w'igihugu, ukajya kwivuga wowe. Bibaza ko mwagongana. Ubu butumwa rero dutanga bwa Yesu bareka abantu tubutange, hanyuma havugwe nyirabwo. Twebwe ducishwe bugufi, hanyuma nyirabwo avugwe, kuko natwe turabagaragu ubu ngubu. Icyo rero kubera kudahuza kuri ibyo kintu byatumye nza nk'ugenda seta ibirenge mu bintu bimwe na bimwe. Icyo ngicyo wenda n'akandi gashamikiyeho mpita nkubaza n'ibijyanye n'amavideo muri uwo murongo, bisa naho nawe ari wabyihoreye. Bon, amavideo nagize impungenge, wenda nagize igihe gihagije cyo kubitekereza kubera ko ejo nishobora kuzikora. Nagize impungenge z'uko abantu basigaye bareba bakananirwa gutega amatwi amagambo. Iyo uri kureba video ureba abantu uko bahagaze, uko bambaye, uko basokoje, bikagutwara concentration yo gutega amatwi amagambo. Kandi ijambo ry'Imana rivuga ko kwizera kuzanwa no kumva. Yego, kumva iki ijambo ry'Imana. Ndakangurira abantu bajya bakurikira indirimbo za video yuko bajya bashyira imbaraga mu kumva, kubera ko jewe ndiyo nandika nshyira imbaraga muri text, mu magambo, mu ijambo, niyo hano nshyira imbaraga. Numva rero nukora video ajye akora ku buryo ureba atarangazwa, ahubwo yumva, atega amatwi, kuko ijambo ry'Imana ni ryo mumaro. Nanjye numva nshaka gukora amavideo, ariko nzacitondera cyane kugira ngo umuntu yireba yumve kuruta uko ari burebe. Yego, niyo mpamvu ngira ngo umuziki tugarutseho. Wowe nka madame wa Alex Dusabe, namenye ko nawe uri muri Rwanda, nigeze kubibona rega nuko sinzi ukuntu byari byanyisabye. Bivuze ko ari umuryango w'abaririmbyi, mwibarutse abana, ubo bimeze bitubona atari abaririmbyi. Urebye mbona nanjye ari abaririmbyi. N'abaririmbyi n'abacuranzi barimo barabyiga, niho biraza rwose, ni ubuntu bw'Imana. Mu rugo nk'iyo mwicaye mutuje mwamwiririmbira. Nk'ubu twebwe twashyizeho gahunda y'umuryango wacu yo kuba imbere y'Imana buri munsi nijoro. Ubwo rero iyo duteranye tuba turi itorero ryuzuye, harimo abadiyakoni, harimo abaririmbyi, harimo abigisha b'ijambo ry'Imana. Mbese ya mirimo yose ubona mu itorero iruzuye. Abana bacu 5, nanjye n'umutware n'umukobwa tubana, urumva riba ryuzuye, buri muntu abazi gahunda ye y'uwo munsi. Abana ni 5? Yego. Mugabo nuko ari muri corona mbangukoze mu ntoki. Nari nkuzi mu mirimo ya mbere wakoraga, ariko ntabwo ariyo ngusanze. Bivuze ko wayobotse business, ariko none business trick mbona nyine idasanzwe giye byananyobeye. Ibi bintu byo gucuruza amafi mazima, aya mafi urayarema uyakure kubyaca. Namaze imyaka 11 nkorera ikigo cy'ubwishingizi. Hanyuma umwaka ushize mu matariki nk'aya ngaya turimo, hari nko mu kwa 4 mu kwa 5 ngira ngo nibwo icyo kigo cyahujwe n'ikindi, hanyuma basezerera abakozi bamwe, nanjye baransezerera muri abo ngabo. Ntabwo rero twumvise dusa nk'abikoreye amaboko cyangwa twumve ko birangiye. Oya, tuvuga tuti ubuzima burakomeza nyuma y'akazi ko mu biro, bakakwirukana ntabwo biba birangiye. Hari nubwo bitangiye ahubwo ndetse neza kurushaho.
ubwo rero nibwo twari twagize iki gitekerezo tugishyira imbere y'Imana turagitangiza. Hanyuma hari na bene data badufashe mu maboko rwose batubwiye ati turi kumwe namwe, bo basanzwe babikora. Dutekereza kujya ducuruza amafi n'inkoko kugeza aho twumva dushaka no kuzaba n'aborozi babyo, tukabicuruza tunabyorora. Ubwo rero dutangira ubwo turaza tubaza hano, dutangiza ibyo mudusanzemo, dushaka amafirigo, dushaka ibyuzi, turatangira. Musanze rero turi kubereka amafi aba akiri mazima, kuko niyo twumva twamurika cyane, twamurikira abantu cyane, kubera ko ni mazima nyine. Uraza tukayibagira imbere yawe, tukayigutunganyiriza, hanyuma ukayijyana uzi ko ikintu ugiye kurya gifite ubuziranenge bwuzuye. Ubwo rero ni amafi yo ku muhazi, ni amanyarwanda, bayaroba mu gitondo bakayatuzanira, barara bayaroba bakayatuzanira, tukayashyira hano mu kigega, hanyuma umukiriya akaza. Ese bayibagezaho itarapfa ikiri nzima, natwe tuyiha umwuka, hanyuma tukayishyira mu mazi. Hari akamashini gatanga umwuka hariya ka oxygene, hanyuma zikagira nyine zikaba zikiri nzima, tukayigutunganyiriza, ukayijyana uzi ko utwaye ikintu kidashobora kugutera ikibazo na kimwe. Katarancaho banzo nagasobanure neza, mukorera hehe kugira ngo n'abantu bari kutureba aze kuvuca mu kaza avuga ati reka nca hano nabonye kwa Alex dusabe inguragafe? Yego rwose, dukorera hano i Nyamirambo. Ugeze kuri Saint André ureba iburyo bwawe, ni inzu nshyashya yitwa Chena Column, ni kwa padiri niko bahita, ndende. Ubwo rero ujya ku ruhande rw'inyuma rurebana na Saint Joseph cyangwa se ku bahamya ba Yehova, niho dukorera. Tuba duhari, wahadusanga. Ahandi dukorera ni ku Kimisagara, kuri uyu muhanda wo ku Ntaraga uzamuka, muri metero nk'ijana50 urebye iburyo bwawe ubona ibyapa binini biriho amafi n'inkoko. Nitwe twenyine duhari, ku buryo ntago hayobekanye rwose. Ni kuri uyu muhanda amabuye uzamuka ku Ntaraga. Ubundi ushaka ko tunakuzanira mu rugo, uraduhamagara kuri nimero 0788 33 iyo ni nimero yanjye, wampamagaraho tukakugereza naho waba uri mu gihe waba ubyifuza. Na madamu yatangiye ni 0788 33 7 kiba cyita ubushizi bw'amanga aho umugabo yemerera umugore agatanga nimero kuri televiziyo. Nibyo ntacyo bitwaye, kubera ko dushaka gufata abantu tukabaha ibintu bizima byiza kandi bumva nta ngorane bazagira, kandi aho yaba ari hose tukabimugezaho, ndumva nta ngorane rwose. Ince za Nyamirambo Kimisagara rwose mwe mwarahiriwe, binakunze mwagera n'amabranche henshi. Yego, nibyo twifuza. Uretse ko naho waba harabo tujye tugemura, bari Kanombe, bari Remera, bari Gikondo, bari ku Gisozi, aho hose tukugeraho. Kibagabaga, aho hose rwose tubikugezaho kandi mu gihe gitoya. Alex, ngira ngo abantu bari kukureba banakumbuye kumva uririmba. Gerageza iyeranje, like ubibutse Alex Dusabe bakunze cyane. Bon, ndaririmba indirimbo yitwa Ninde Wamvuguruza, cyangwa se kukiturira buriya hargenge numva imbere nziza. Wazandi niyo ngiye kukiturira wayandika kuri mu bihebeye, numva gushanga wari wakennye umerewe nabi uri kurira uvuga atari kubundi binini. Bon, indirimbo kuri album ya mbere inyinshi cyangwa se nkeya muri zo ntago ari wazanditse. Interpretation mu muziki w'indirimbo z'Imana iremewe, ntabwo ari ibintu bifite amategeko akaze cyane. Kukiturira yahimbwe n'umugabo witwa Enoch, hanyuma anyemerera ko nyiririmba, gusa ndayimodifiya nyigira neza, numva uzanye nawe indirimbo tukicara ngira iyo skills yo kuvuga ngo tuyikore gutya, tucurange gutya. Yego, hanyuma rero n'indirimbo nyine nanjye numvaga imfashe mu mutima, numva iri buhumuriza abantu. Cyari n'igihe abantu bababaye, urumva
nta gihe kinini cyari gishize jenoside irangiye, abantu baratakaje icyizere cy'ubuzima, ariko ubwira uterega Imana irahari, kuki turira nubwo tuvuye mu byago n'amarira n'amakuba, ariko hari Imana. Ntabwo ibyago byatejwe n'Imana, oya, Imana ntiteze ibyago, abantu ni amahitamo mabi bagira. Niba abantu bahisemo nabi bibabyarira ibibi. Njye niko njya nsobanura, hari nari ngiye ku ruhande gatoya. Mu Rwanda habayeho nyine amahitamo mabi abageza kuri biriya byabaye. Rero dufite amahitamo meza, niyo mpamvu ubona ibintu bimeze neza. Igihe cyose rero abantu bahisemo nabi bigenda kuriya. Ndakosora ikintu njya numva abantu bavuga ngo ni Imana yabiteje. Imana ntabwo igishukwa ngo iteze ikintu kibi, ahubwo amahitamo y'abantu muri iyi si mbi aragenda akabayobora ahantu habi. Iyo rero bigenze uko nguko, ntabwo bivuga ko Imana yataye abantu. Ibyo tubigaragarisha cyangwa se turanabiririmba tubwira abantu ngo Imana ntabwo yabaretse, nubwo twahisemo nabi tugayoboka inzira y'urupfu, ariko Imana ntabwo ireka umuntu iteka. Kuki rero turira kandi wakuremye akikwitayeho? Witegereza inyoni, nazo ziriho, ntizibiba, zihinga, ariko zibaho. Nkanagaruka mvuga ni kandi ibyo ntibituma umuntu atagomba kujya gukora, ariko ukora wese yiringira amaboko ye. Imana niyo kwiringirwa. Kuki turira rero? Reka twe kubatinda. Yego. Nakomeje kureba ahanze ngurutse, uko abantu babaho mu by'ubuzima bwo mu isi. Bamwe batakubukene ngo bw'abarembeje, kandi abakire ntibanyurwa n'ibyo bafite, bararira. Ni kuki turira kandi uwaturemye akitwitayeho? Witegereza inyoni, ntizibiba, ntizigira n'ibigega. Kuki se yareka umuntu yaremye n'amaboko ye? Kuki se yareka umuntu yaremye n'amaboko ye? Yego. Imana yatureka. Ntabwo byakunda. Indirimbo ya Alexis Dusabe ujye umubwira uti wakoze izindi nta kutageza, ariko iyi ndirimbo ngewe nta irandutira izo wakoze ni iyihe? Icyo kibazo kiragoye kuko zose ngewe numva ziryoshye, ko zigiye zifite message zigiye zitandukanye. Buri ndirimbo mu mwanya wayo ni nziza cyane. Sinzi ko navuga, ariko hari iri mu rugo nk'iyo wasubizamo inyuma kenshi bati kanongere nyumve. Itabaza ryanjye. Itabaza ryanjye ni indirimbo nshyashya iri kuri album ya 3 ndimo ndakora, imaze kugera kuri YouTube. Harya sindayigware ne? Ntabwo urayima ahubwo ndagenda nkajyaye. Ndagenda uragenda nyiguhaye. Yego. Ni indirimbo ivuga ngo Yesu agiye kugaruka, mucana amatabaza yanyu, mube maso, mwitegure. Mbese niyo message nibaza ko wenda intego kuvuga kuri album ya 3. Ni album ivuga ngo nzazuka, nanjye nzazuka. Ubwo Yesu yazutse, nanjye nzazuka. Iriho rero iyo ndirimbo bita Itabaza ryanjye, ivuga ku mugani w'abakobwa 10, bamwe babaye maso, abandi ntibaba maso. Hanyuma rero bikadukangurira kuba maso no kwitegura kugaruka kwa Yesu Kristo. Ni indirimbo nanjye nkunda rero, ubwo ndaza kuyigwa. Bivuze ko n'abadukurikira bashobora kuzibona kuri YouTube mu buhe buryo? No kujya kuri YouTube ukandika Alexis Dusabe, bagahita bakuzanira channel yanjye. Hariho indirimbo bita Bugingo, hariho Imana y'ibihe, nayo ni indirimbo nziza nshyashya, niyo yitwa Itabaza ryanjye. Nayo ubwo n'izindi nazo ndetse n'iza kera nazo ngiye kuzishyiraho vuba cyane. Mbese ukanze iyo
channel Alexis Dusabe azajya ahabwa ahita abona indirimbo uwo mwanya ikigeraho. Yego, yaba album ya mbere, iya kabiri n'iya gatatu. sofa biracyari amaudio gusa, biracyari lyrics, audio lyrics, video lyrics. Ubwo nuvuga ngo ni video ifite amagambo. ngira ngo ngayo nguko rero turi gusatira umusozo, ariko byanga byemera hari akantu gasigaye nk'umumama like ukijijwe umaze igihe amana n'umutware, uburinganire wowe busobanura gute? uburinganire jewe ntabwo mbusobanura nk'uburinganire, nabusobanura nk'ubwuzuzanye, kuko Imana irema umugabo yaramurebye ibona adakwiriye kuba wenyine, irangije iramusinziriza ikuramo umugore. Nuvuga ngo hari ikintu cyaburaga mu mugabo, igikuramo rero irakizana irakimuha. Muziko niba mujya musoma ijambo ry'Imana, ni nabwo bwa mbere habaye poeme. Umugabo yahise akora poeme ataranabyigisha, nta n'undi yabirebeyeho. Aravuga ngo aka ni akara ko mu mara yanjye, ngo ni igufa ryo mu magufa yanjye, afite umunezero wuzuye. Yari yujujwe muri make. Hari ikintu yaburaga, noneho cyari kibonetse icyo kintu, noneho yuzura umunezero, akora rwose, avuga amagambo atigishijwe, atewe n'umunezero. Ni ukuvuga ngo rero isi ivuga uburinganire, ariko Imana yo ikavuga ubwuzuzanye. Ni ukuvuga ngo umugabo akwiriye umufasha, si byiza ko aba wenyine, akwiriye umufasha uza kugira ngo buzure. Ubwo rero umugabo araza nk'umugabo n'ubutware Imana yamuhaye, bikaba byiza cyane iyo amurikiwe n'umwuka w'Imana, yaramwizeye, yarizeye Yesu. Hanyuma n'umugore akaza nk'urubavu, nawe akaza nk'umufasha, aje kuzuza noneho ya vide yaburaga. Cya gitekerezo cy'umugabo gikeneye ukuntu ikiri bwuzure, gikeneye rero ko umudamu azana nawe bwabufasha, none umugabo akuzura rwose, agahita asohoka nk'umugabo, agatanga ibintu byuzuye. Ariko isi yo ikavuga ngo umugore n'umugabo ngo ni 50-50, ntabwo ari byo. Imana yiza kubibona gutyo, yari ifite ubushobozi bwo kubarema ari impanga. Icyo gihe byari kuba biri uko ngo ku isi bivuga, ariko ntabwo ariko yabigize. Umutware yamugize umutware, irangije imuzanira icyabura kiraza. Umugabo rero ntakwiye kwiharira, akwiye kuzirikana ko hari ikintu yahawe n'Imana cyitwa umufasha, akwiye kukizirikana, akagira agaciro, akagikuyakuya, akumva icyo igitekerezo bwabufasha bukuzura. Nawe rero nk'umutware, ubundi umutware ni gutwara ambaraje yuzuye, kayijyana imbere y'Imana cyangwa imbere ya leta cyangwa imbere y'ikintu cyose bagiye gukora, niwe ugomba kugitanga, ariko yuzuye, arimo umufasha. Kugira ngo umugore afitinge muri uwo mwanya wo kuba ari umufasha, wo kuba ari umuntu waje gufasha umugabo, bisaba kwitwara ate? Umugore kugira ngo afitinge uwo mwanya ni ukwisobanukirwa, akamenya ko atari umugabo, akamenya ko kandi atari ikintu cy'imburaburyo, kitagize icyo kimaze. Kuko benshi iyo atabaye mu mwanya wo kumva yahangana, agwa nanone mu mwanya wo kumva nta cyamazi, nta cyari cyo. Ese ko n'abagabo nyine ukumva ntacyo yikiripabilije, yumvise ko mbese kubaho kwe ntacyo kuvuze, ariko kurakivuze cyane, kuko kubura kwe hari ikintu twavuze ku Mana, Imana itiramuzana. Rero akwiye kwisobanukirwa kuvuga ngo njyewe nkunda kurangira abantu mu Mana, kuko niho nabonye huzuye. Mu isi
ushakisha ibintu by'amateori y'abisi ugasanga n'umuntu uri kubitanga nawe yaradivorishije yananiwe urugo arimo kuguha ibintu nawe adashoboye ariko Imana yo iguha ibintu uzabasha ikagushoboza kuko ubibasha kuko nta kikubuza nanone kuyica kuko utazi icyo ushinzwe icyo wahamagariwe icyo ufite gukora ntacyo ubuzi hanyuma nyine ukora nk'umuntu utazi ibyo arimo ariko iyo uzi neza abadamu bakwiriye kumenya icyo kintu akamenya neza uwo ari we hanyuma bibaye byiza akizera umwami Yesu hanyuma akamubashisha kujya mu mwanya we neza ko umudamu ni umubyeyi ubu twese turi hano twanyuze mu mudamu kugira ngo tuze mu isi n'umucunguzi wacu yanyuze mu mudamu n'uvuga ngo rero afite agaciro kanini ariko imbaraga zacu ntabwo ziba mu kuzamura amajosi ziba ahantu bucece zikagenda zigaragarira zinyuze mu batware cyangwa ahandi mu bana twibaruka ariko ziri ahantu zihishe hari ijambo ry'Imana rivuga ngo cyubahisha Imana ngo nugukinga ibintu ngo ariko ngo abatware ngo nukubigaragaza umva Imana ishimishwa no guhisha ibintu ikagigaragaza imbaraga z'ikintu ariko itagishize ku karubanda kuko ikintu kiri ku karubanda kiramenyerwa abantu bakanakihinyura ariko ikintu cyihishe gihora kibere ari gishyashya kizana ibintu byiza ariko bitari ngombwa ko kigaragara imbaraga zacu rero twebwe abamama ntabwo ziri mu kugaragara cyane ziri mu gukora icyo twahamagariwe hanyuma abandi nibo bazavuga ko turi abahiriwe cyangwa ikintu umubyeyi agisobanuye neza cyane ku buryo numva ibibazo nari ngifite aho bise binashira ahubwo reka navuga ko ari ikiyongera ko gatoya nabaza wowe umutware cyangwa se umugabo icyo cyubahiro asa n'aho ahawe gishobora kumushuka bigatuma yumva ko nyine wa muntu waje kumufasha ari nk'umukozi wari umuntu nyine ugomba kujya amufasha bikarangira umugore atsikamiwe kugira ngo ujye muri izo nshingano neza zo kwitwa umutware w'urugo ariko nanone ukumva ko nabo muri kumwe bafite agaciro bataje kugusehera cyo bisaba iki bon wenda ntabwo turi bujye kure y'ukuntu tubana njye nawe nibwo nabisobanuza urugero kugira ngo icyo gisobanuro cyaba cyumva iyo nkuko turi muri no business tubona amafaranga nubwo atari yaguye ariko twashyizeho umurongo ngiye gusobanuza cyangwa se gusubirisha icyo kibazo umbajije icya mbere ni uko nta konti yanjye atazi nagira icya kabiri ni uko ntashobora gufataho igiceri na kimwe adashyizeho ko yemeye yuko ayo mafaranga ibyo bintu wenda ngira ngo birasobanuraho gatoya nabaye ngo dufite icyifuzo cy'icyo dushaka kugura cyangwa dushaka kugeraho nakigize nk'igitekerezo naho ndi umugabo ntabwo ngomba guhita mvuga ati ndi umugabo reka mpite ngenda mfate mbikore oya ahubwo ndabanza nkamukonsulta nkamugisha inama none se ko dushaka kugura amafi urabyemeye nkamusobanurira impamvu tuyagura kuvuga ati okay ni byiza cyangwa se ndumva hahera kuri iki twabigenza gutya nkubona okay ndumva unyunguye igitekerezo nkubona ni sawa tukabikora cyangwa se tukabyihorera ubwo rero nasubiza mvuga nti n'ikindi gitekerezo cyose tugira turakiganira tuba tugomba kugera aho duhuriza byanze bikunze iyo tunaniwe guhuza tuba tukihoreye ntabwo mfite uburenganzira bwo guhita mfosinga ngo njye kubikora nibaza ko rero yuko ubwo mvugiyemo yuko umudamu ari umuntu w'ingenzi cyane umugabo umwe ntabwo yakwigira wenyine mu by'urugo ngo apfe kubishobora si bo bahera bavuga bati kubaka urugo bisaba kuba inganzwa bitandukanye no kuganzwa kuko kuba umuntu yajya inama n'undi aba birora utumwe kandi n'iyo tugiye inama decision n'ubundi ifatwa n'umugabo ivuye mu nama yego mugiranye ubwo rero kuba hajemo yuko hari n'ufata ibyemezo bivuye mu nama ubwo nta buganzwa na bukeya buba burimo
yego. Okay. Ikiganiro nshimiye cyane Alexis Dusabe na Madame mumvishe ko bafite business hano cyane na musique kandi ntabwo ikiza nuko utayiretse. Ntabwo nayiretse kuko mbiretse bya mbere urubanza komeye. Niba Imana impaye ubutumwa bwiza bwo kugeza ku bantu abufunga no kurimbuka kwanziramo, ntabwo rero njya mbifunga. Ni ibyanyu, njye kuri YouTube channel duhurira mu bitaramo mutishyura, ntabwo nzajya mbishyuza. N'indirimbo zanjye uzishaka nta kwishyura kundi kuriho. Icyo ukoze nyine ujya kuri YouTube channel ugakora subscribe Alexis Dusabe, hanyuma indirimbo zikajya ziza uko wumva. Ugize ukora ibitaramo bya mbere byanishyuwe amafaranga ngira ngo atari makeya, ko utahombye wa mugabo we, gahunda yo kwishyuza wayirekeye iki? Ugize n'umunsi ugize kumbwira uti bishoboye amafaranga nishyuje abantu nayabasubiza, icyo gitekerezo nk'icyo bagikuye? Buriya ubutumwa bwiza bwubakitse mu buryo nta muntu ugomba kubuhezwaho. Njya mbabazwa cyane nuko hari abantu bataje muri ibyo bitaramo kuko batari bafite ubushobozi. Ubu rero numva abantu bose nta muntu ngomba kuzagirana nawe urubanza ambwira ati jewe sinashoboye kuza mu gitaramo cyawe none niyo mpamvu ntakijijwe. Abantu bose barararitswe, aho wumva ndi naririmbye uzajya winjirira ubuntu, uretse ko nzajya nkunda kubikorera ahantu hanze nubwo nabyo bihenda. Birahenda ariko nakwishimira yuko mfatikanije n'ubundi tuba tubijyamo n'inama uko Imana izajya idushoboza. Dutegura ibitaramo by'ubutumwa bwiza, turirimba indirimbo zose z'abantu bazi n'izo bataramenya, ariko umuntu wese agenda avuga ati nta giceri natanze, ntacyo bansabye. Ubwo rero nta mpamvu yo kudakizwa. Niyo mpamvu yonyine ituma numva ntashaka kuzongera kubyishyuza. Ubu n'umuntu wagutumira yishyuje ntabwo wamufasha? Ntabwo najya mu bitaramo byishyuza amafaranga, ntabwo nabikora. Ari jye sinabikora, ari n'uwaba yabiteguye ntabwo nyambijyamo. Icyo kirumvikana. Turasoje rero, hari indirimbo nshyashya ufite warya ngo yitwa ngo iki? Indirimbo nshyashya yitwa Bugingo, iri kuri YouTube yo Karine yavuze Madame, ni itabaza ryanjye. Hari Imana y'ibihe, hari n'indi yitwa Nzazuka n'izindi. Yego, yitwa ubwo bashobora kujyaho bagasacinga bakumva zose, bakumva message ahanini zirimo. Mu gusoza rero, hari indirimbo yatubwiye akunda Madame, mufasha mikoro mukaririmbane ubundi tubasigire amahoro ya Yesu. Nifuza cyane kuzumva impanda ivuga, impanda y'umwami izahamagara abera, y'umutima wanjye b'amaso utungane rwose ugeze ubwo, impanda y'umwami Imana izavuga. Itabaza ryanjye ryuzuza amavuta, imperezo nayo yuzure, ngo mbe mu mucyo ntegereje umukwe, nyuzuza amavuta nyuzura. Kuje ko mukaririmba none usanga nawe yaririmbaho rwose. Nawe ni umuririmbyi muri korali nyine ndabizi, ariko nawe rero nta kibazo, birahagije. Yego, kuri wowe twabyumvishe. Kuri Madame nicyo ubwira abamama bafite ingo babayemo nyinshi basa nk'izihoramo n'ubundi yegereye, like bitware bate muri ibyo bihe? Twagiriwe ubuntu bwo guhabwa isoko idakama n'Imana. Abantu bo mu kinyejana cyabanjirije icyacu bashobora kuba ayo mahirwe batarayagize cyane, ariko twebwe turayafite. Twaje mu gihe cy'ubuntu twahawe na Yesu. Ubwo rero iyo soko idakama ni nko kuba ufite isoko idakama hanyuma ukajya kugura amazi. Hari isoko mu rugo utanariha hanyuma ukajya kugura amazi. Nabarangira isoko idakama ni Yesu Kristo.
niwe uzi umutima wawe. Ikibazo nta nubwo ari umutware we cya mbere, ikibazo cy'umuntu ku giti niwe ubwe. Iyo umuntu ubwe umva ukuntu twavutse twanduye. Abakatolika bakunda kuvuga ngo ni icyaha cy'inkomoko. Tuvuka twanduye, ariko twamenya ubuntu twagiriwe muri Kristo Yesu tukamwakira. Twamwakira rero tuba dufite amahirwe menshi yo gukomeza tukavoma tukuzuza. Wabona aho ugabanukiye ukongera ukavoma ukuzuza. Bivuga ngo iki rero, iyo umwakiriye hari ukuntu wari mubi, hanyuma rero ugenda usimbuza ubwo bubi ubwiza bwa Yesu. Ngo niba ngiye ndakara vuba, niba hari ibintu nka support, uwo muntu tubana ntabwo twakuriye hamwe, ntitwarezwe kimwe, ariko nawe ni umwana w'Imana. Hamwe nuko ari umugabo wanjye, ni umwana w'Imana, kandi Imana iramukunda nk'uko nanjye nkunda. Kandi tubana ntabwo twahujwe n'urwango, twahujwe n'uko dukundana. Ariko umwanzi wacu Satani araprofita faiblesse y'umutware n'iyanjye nk'umudamu kugira ngo atugonganisha. Nicyo kintu abantu bahishwe. Ntibazi umwanzi wabo, bahita bamureba nk'umuntu. Niba ari umugabo agahita areba umugore we ko ari umwanzi, niba ari umugore agahita areba cya kigabo. Oya, ahubwo umwanzi wacu twese, abantu baremwe bose, ari no kuvuga urugo, ni Satani. Yamanutse mu isi afite umujinya mwinshi, yahoze mu ijuru, aza rero afite gahunda yuko nta muntu n'umwe uzamucika ngo ajye mu ijuru. Nubwo yamenye ko umucunguzi yaje, ariko ashaka kubigukuramo, n'ibyo wumvise ashaka kubigukuramo kugira ngo agutware we azakubabaze. Ariko rero dufite kurwanira kuba beza, kandi ubwo dufite isoko yo kuba beza idakama, ihora iduduriza. Niki cyatubuza? Umwami Yesu abasha kungira njyewe niba naranavutse no muryango utubaha Imana, abasha kumpindura nkawe wubaha Imana, nkawe umugore w'umugwaneza uvuga neza. Reka nguhe urugero, jye mvuka mu bahungu, nari mfite karakteri z'abahungu ko nta bakobwa nigeze mbona. Ariko maze kubaka, Yesu agenda ambwira ngo ya uri umudamu, ngomba kugenda gutya. Urugendo ruba rurerure, ariko kubera inyungu nyinshi mfite zo kuba umudamu nkuko Imana ishaka, mbishyiramo imbaraga, ndabiharanira. Kuki abantu bagira ubunebwe bwo guharanira inyungu zabo? Kuba mwiza ni inyungu zabo. Kuki kandi wabonye aho uri bubikure? Kuki utagira umwete wo kujya gushaka ibyo byiza ko bihari, hanyuma ukabiharanira? Kuba ati ubu buzima, niba Yesu ashobora gushoboza umuntu guhinduka, hanyuma akamushyira mu mwanya we neza, kandi akaba ahari, ngifite amahirwe ko ahari, reka nyabyaze umusaruro. Mushake, ngende, nibinanira mbwire nti ahananiye, mbwira uko mbigenza. Ese umutware ndamwitwaraho nteko byananiye, agahita akubwira ati genda uce bugufi, niho imbaraga ziri. Tugenda umwandi Sherina mbabarira hahantu byananiye, sindamera neza, ariko ni hahandi hongeye kuba nabi, mbabarira. Nawe umujinya wose witurange tuvuga ngo yo ndakubabariye mukunzi wanjye, ndakubabariye none ndakubabariye none bikomeza. Ubwo mukaba muratsinze, noneho ukiexersa. Ntabwo wahora uri muri za mbabazi za buri munsi, no, ugomba kuva kuri etape yo gusaba imbabazi, nawe ukaba umuntu ushimwa kameme, nawe akazagira ati ahantu warakize kabisa, aha bisigaye bimeze neza. N'urugendo rero ruvunana, ariko ikintu kikuvuna kigufitiye inyungu n'icyo utatanga, kibaye ari n'ikiguzi wayatanga, ariko ukaba mwiza. Kuko kuba mwiza kwawe iyo umuntu yabaye mwiza, iyo umugore yabashije kujya mu mwanya we neza, reka kuko ari bo bavuze, akaba mwiza, ubwo buzima yakiriye bumera nka sumaku ku cyuma, buhita bukurura. Wa mukunzi we yari umukunzi mu mubiri, byazi bisanzwe, sibyo? Nibyo byatumye banabana. Noneho mu buryo bw'umwuka ahita kurugwa n'ineza y'umugore, ko kuntu yabaye bikamukurura, akajya yumva bya bintu yajyaga amuhisha, agahita atangira kubimubwira, ineza ikayandiza. None akamaze kuko kera wajyaga ungora, byagenze bite? Nawe agahita amubwira ati rero nagize umwete wo guhinduka, njye namenye ko ari njye wari ufite ikibazo cyane,
hanyuma rero ngize umwete wo guhinduka niyo mpamvu usigaye ubona ibintu ari amahoro. Noneho nawe ati nanjye rero nanjye ngiye kukujoyininga ibi bintu washoboye, niba wowe warabashije kubishobora nanjye nabishobora. Noneho bose bagahita basengera ku mugozi umwe bagaharanira guhinduka, noneho bakaba bakinze amarembo ya wa mwanzi, urugo rugasagamba, abana bagakura neza bariho imigisha y'ababyeyi. Nuko nagisubiza. Murakoze. Agisubije neza, ariko ntabwo mbabura agakegeshwa k'umusaza. Hari ibintu, hari principe abagabo tugira, like kuvuga ibi bintu ngewe tubana niko hari nyine hari amahame. Byorohera umugabo guhindura amahame ye gute kubera umugore? Ese koko ni ngombwa ubundi? Bon, biraza guterwa n'ayo mahame kuko hari igihe abangamiye nyine umugore. Amahame kiragoye icyo kibazo, ariko nanjye ndayagira. Nanjye ngira principe, ariko izo principe nazubatse gutya. Nazubatse mu buryo ziba cyangwa amahame, kankoresha iryo jambo amahame, nayubatse mu buryo ava mu ijambo ry'Imana nk'uko bakunze kubikoresha. Ikintu cyitwa ihame ukuye mu ijambo ry'Imana kizana amahoro, kizana umunezero n'umudendezo. Iyo hari umwe utagishyikira, hamwe n'ubuntu bw'Imana uramufasha kugeza aho agishyikiriye. Binumvikane neza, wenda ntakuciye mu ijambo. Akenshi abagabo ni abantu babaho, n'abagore ndabizi, ariko cyane cyane abagabo babaho bavunika bashaka amafaranga. Akavaho undi umwana avuga ati amafaranga navunikiye ntabwo umuntu uzakina nayo, sibyo? Akagira aho ashaka, n'undi yiga akunda umugore akavuga ati ariko aya mafaranga akunda mvuna rwose, ukundanira umugore wanjye ariko cyo cyubahe rwose, kugira ngo uzakire ko icyo kintu ari easy, ari mu byo bintu ugomba kubireka. Bisaba iki? Bon, bisaba imbaraga z'urukundo ruri muri wowe. Cyambere, niba ukunda amafaranga kuruta uko ukunda umugore wawe, biza ikibazo gikomeye cyane. Ariko iyo ukunda umugore wawe ari umuntu wenda ushobora kuba yasesagura, bigatuma nawe nyine uyafungirana, habaho kujera iyo situation. Ubwo birasaba ko ukuza umugore akagira imyumvire yubaha amafaranga yawe, nawe ubwiko cyangwa kuyagumana ukagenda ugabanya kugeza aho bizahurira, wa wundi ntakomeze kuyasesagura, nawe ntukomeze kugaragara nkaho uyakunze kumurusha. Ni urugendo, ni umwitozo, ariko ubwo buryo mvuze nibaza ko bwazana amahoro cyane, kuko kuyasesagura byangiza amahoro y'urugo, no kuyafunga uyafuhira kuruta uko ukunda umugore wawe nabyo byangiza amahoro y'urugo, kugeza n'abajya batandukana. Habaho rero yuko amahame umuntu afata. Ijambo ry'Imana ni umucyo ujya umurika mu nzira zose, mu bice by'ubuzima bwose, mu rugo, mu bana. Buriya nuko abantu batajya babimenya, ijambo ry'Imana harimo, reka mvuge wenda ikintu kiri ku ruhande gatoya, harimo n'ibintu umuntu yafatamo akabibyubakisha igihugu. Constitution cyangwa itegeko nshinga, uwashaka yabyubakisha abikuye mu ijambo ry'Imana. Vuga ati ijambo ry'Imana rivuga ibi, akabyubaka. Amategeko azagenga abantu akubakisha. Ubwo rero ku rugo, principe, amahame meza yubaka umuryango navuye muri Bibiliya, ijambo ry'Imana, abantu bakagenda bitoza kugenda bayabamo, nubwo bigoye. Ariko ikigoye kizana amahoro kiruta ikitagoye gisenya. Ndabashimiye, mwakoze cyane. Mushimire n'abantu babaturebaga, mugira icyo mubabwira. Yego, turabashimiye cyane abakurikiye televiziyo Isibo TV na ya channel The Choice TV, channel TV. Ubwo rero nyine turanagushimiye nawe Irene na mugenzi mwazanye. Hanyuma turabahamagarira rwose kutuyoboka, tuzajya tubaha ibintu byiza byizewe, ntabwo tuzahemukira abakiriya. Tuzubaka icyizere, tuzubaka serivisi nziza, kandi ibiciro byacu ntabwo bihenze, kandi tuzajya tugutunganyiriza kugeza aho wumva rwose uguwe neza. Karibu rero Nyamirambo,
hano imbere ya Saint Andre ku ruhande rw'inyuma iyi nzu nshyashya ihari, nimero twazibahaye n'uwashaka kuduhamagara twabimugezaho. Murakoze cyane. Murakoze cyane, murakoze kudusura. Twabwiraga abantu badukurikiye ko batugana nyine nk'uko umutwara bivuze, turahari ku bwanyu, ni mwe mwatumye dufungura. Ikaze rero, tubafitiye byinshi byiza kandi tubikorana urukundo rwinshi, ko gukingura ni mwe twari dukinguriye. Ikaze.